Amen. Yesu ashimwe turabasuhuje abadukurikiye mwese muri aka kanya mu ijambo ry'Imana abari hirya no hino ku isi mudukurikiye turabasuhuje mu izina rya Yesu. Tubifurije amahoro y'Imana n'imigisha iva ku Mana. Turabakunda cyane. Twifurije none ko tuganira ku ijambo ry'Imana muri iki gihe turi kunyura mu kigeragezo gikomeye hano kuri iyi si, ikigeragezo cya coronavirus imaze kuba ikibazo hano ku isi. Ariko nanone nk'uko mubizi, nubwo iyi si ifite ibibazo ariko dufite ijuru rifite ibisubizo. Bene. Niyo mpamvu tuba dusabwa gukomeza kwizera Imana no mu bikomeye, kuko Imana yacu uko tuyizi kandi ni nakuri, koko nakuri ijambo ry'Imana ritubwira ni Imana ikomeye, ni Imana ishobora byose, kandi ni Imana yumva amasengesho. Amasengesho ari kuvugwa hirya no hino kuri iyi si ntabwo ari impfabusa, kuko Imana itega amatwi ikumva abana bayo bayitakambira amanywa nijoro. Niyo mpamvu dufite icyizere gikomeye gifatika ko turi hafi gusubizwa, kuko Imana yacu ni Imana isubiza. Imana yacu ni Imana ikunda abantu baca bugufi, bagasenga, bakayinginga, ariko cyane cyane bakabanza kwihana igihe bakosheje, kugira ngo amasengesho yabo abashe kuzamuka ameze nk'umubavu uhumura neza. Tukaba dusaba n'abantu nyine batarakira Yesu mu bugingo bwabo ko bakwiye kwakira Yesu mu bugingo bwabo, bakamwakira nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo, kugira ngo babone agakiza hamwe twese muri iyi si, abakijwe mbere n'abakizwa ubungubu, twese tukazamura amasengesho icyarimwe kugira ngo azamukane ubwinshi bwayo. Nabwo bufite icyo butanga. Iyo abantu basenga hirya no hino, muri Afurika bagasenga, muri Amerika bagasenga, muri Australia bagasenga, muri Europe bagasenga, ahantu hose tukazamura amasengesho icyarimwe, burya bigira umumaro mwinshi. Kuko iyo abantu bishyize hamwe bagasenga, ni byiza cyane kuruta yenda ko umuntu umwe yasenga. Nubwo nabyo bishoboka, ariko ni byiza ko dusenga twese tugafatanya, kandi Imana ikatubera igisubizo. Uyu munsi nifuje ko hamwe na madamu wanjye twifuje kuganira namwe ku ijambo ry'Imana rivuga ngo ntutinye. Ijambo ntutinye ni ijambo riboneka inshuro zingana n'iminsi yose y'umwaka muri Bibiliya. Mu ijambo ry'Imana iryo jambo ribonamo inshuro 365 n'eshanu, bihwanye n'iminsi yose igize umwaka. Ni ukuvuga ngo uyu munsi hari ntutinye Imana iri kukubwira mu ijambo ryayo. Ejo nabwo hazaba hari ntutinye Imana iri kukubwira mu ijambo ryayo. Nifuje ko twasoma amagambo tubona muri Yesaya ibice 41, umurongo wa 10. Ni amagambo atwereka yuko tudakwiye gutinya koko. Tugiye kuyasoma hanyuma mukurikire mwumve icyo Imana ivuga mu ijambo ryayo. Yesaya igice cya 41 umurongo wa 10, katusome mu izina rya Yesu. Ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebe kuko ndi Imana yawe. Nzajya nkukomeza, ni koko nzajya nkutabara kandi nzajya nkuramiza ukuboko kw'iburyo ariko gukiranuka kwanjye. Amen. Amen, amen. Ntutinye kuko ndi kumwe nawe. Amena. Mwene data, ntutinye kuko Uwiteka ari kumwe nawe. Amena. Iyo Uwiteka ataba kumwe nawe, hari impamvu zo gutinya wagomba kuba ufite. Ariko kuko Uwiteka avuga ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ndagira ngo ntutinye koko kuko Imana iri kumwe nawe. Amena. Muri iki gihe
kimeze gutya muri iminsi igoye birashoboka abantu benshi baba batinye abantu baba bafite ubwoba abantu baba bafite impamvu zo gutinya ariko tubwiye ijambo ry'Imana rivuga ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe amena hari impamvu tagomba gutinya nuko Imana iri kumwe nawe nguhagarikiwe n'ingwe aravoma niba Uwiteka ari kumwe nawe nta mpamvu yo gutinya ufite kuko Uwiteka nuvuga ngo ntutinye ari kugutinyura kandi impamvu abivuga nuko afite ubushobozi cyangwa se afite impamvu ikomeye ashingiyeho yo kukubuza gutinya kuko azi ko ntacyo waba atabyemeye yego bityo rero ntugomba gutinya kuko Uwiteka ari kumwe nawe nuvuga ngo icyaza icyo ari cyo cyose kuko Uwiteka ari kumwe nawe yagisubizayo yagikumira yakica yagihindura ubusa kubera ko Uwiteka ari kumwe nawe ntugomba gutinya amena amena hanyuma agakomeza ngo ntukihebe kuko ndi Imana yawe kuko Uwiteka ari Imana yawe ntukihebe abafite Uwiteka w'Imana yabo ntabwo tugombye kwiheba kuko umuntu wiheba ni umuntu udafite kirengera udafite Imana udafite uwa murengera udafite umutabazi kandi noneho umutabazi wacu ashobora byose amena Imana yacu ishobora byose niyo mpamvu tudakwiye kwiheba gusa umuntu yifashe kwitama avuga ati uyu munsi ndabona ndiho ariko ejo oya wikwiheba kuko Uwiteka n'Imana yawe nta cyagushobora nta cyakubaho Imana itabyemeye niyo cyaza ntabwo cyabasha kuguhemukira kuko Uwiteka ari Imana yawe ntabwo yabyemera Yesu ashimwe aya ni amagambo meza cyane kandi atwereka yuko mu by'ukuri nta mpamvu yo gutinya dufite Uwiteka akavuga ngo nzajya ngukomeza kandi nzajya ngutabara Uwiteka azajya agukomeza burya umuntu ukomeye ntatinya umuntu udakomeye niwe utinya kuko abadakomeye nyine kuko abavuga ati sinkomeye nihaze ikintu kindusha imbaraga kirambasha kirampemukira kiranyica ariko iyo ukomeye nta mpamvu yo gutinya uba ufite kuko niyo ikintu cyaza cyasa gukomeye impamvu yo ukomeye si wowe ubwawe ahubwo n'Uwiteka Imana yawe igukomeza nzajya gukomeza nzajya gutabariye igihe utewe ubu ngubu isi yatewe isi yatewe n'umudayimoni nge ndamwita umudayimoni umudayimoni murimbuzi umudayimoni wica umudayimoni uteza abantu ibibazo isi ikaba ifite ibibazo bingana gutya n'umudayimoni wateye kandi atera mu buryo bwihishe mu buryo burimo ubucakura n'uburyarya akaza yubikiye akagira ku muntu utaza havuye nubwo bavuga ngo dukarabe intoki kuko tugomba gukaraba intoki n'isabune nubwo bavuga ngo twe kwegerana ngo haboneke imetero 30 hagati y'umuntu n'undi nabwo tuzabikora koko nubwo batugira inama zingana gute ni byiza cyane ariko ndatekereza yuko hashobora kuba n'izindi ngamba zindi buriya mwazi yafashe kuvuga ashobora kuba anyura ahandi hantu hatarasobanuka ariko icyo nkundi n'Imana yacu ni uko aho ngaho naho Imana ihazi niyo mpamvu Imana ivuga ngo nzagukomeza ariko kandi nzajya ngutabara kuko Uwiteka yagutabaye nubwo bucakura bundi Uwiteka abaziho uko bwakozwe icyo gihe Uwiteka aza agutabaye anyuze no mu buryo bwose umwanzi yakoresheje noneho Uwiteka agakumira igitero cyari kije ubwo niyo mpamvu mwene data ndagukomeza ndakubwiza ukuri yuko Uwiteka atananiwe gutabara umuntu Uwiteka yagutabara Uwiteka yagukiza Uwiteka yakurinda Uwiteka yakubera igitare gikingira Uwiteka yakubera igihome Uwiteka wamwemeye ukemera Imana mu izina rya Yesu ntacyo waba kandi nubwo waterwa watabarwa Imana igakomeza ivuga yuko ngo kandi ngo azajya aturamiza akoresheje ukuboko kwe kw'iburyo ukuboko kw'iburyo ukuboko kw'iburyo kurusha imbaraga ukw'ibumoso nubwo Imana amaboko yayo yombi akomeye
ariko ayo kugira ngo ishimangire ko ubutabazi bwayo bukomeye cyane kuri wowe iri kuba kuzakoresha ukuboko kw'iburyo. Amen, amen. Ukuboko kw'iburyo kw'Imana mwene data kuboneke nk'umutabazi kuri wowe. Ukuboko kw'iburyo kw'Imana kuboneke kugutabaye. Uwiteka akubere umutabazi mwene data. Ndatuye kugira ngo wewe wumve ijambo ry'Imana, Uwiteka akubere umutabazi mu izina rya Yesu. Uwiteka abe umutabazi n'abamutabaza bose. Tugiye gusenga Imana mu kanya gatoya, ariko ndagira ngo wumve yuko Imana ari kukubwira ngo ntugomba gutinya, ntugomba kwiheba, kandi ugomba kumenya ko Imana iri hafi yawe ku buryo yiteguye kugutabara kandi ikoresheje ukuboko kw'iburyo. Ubwo kw'iburyo kw'Imana kuri hafi ya kugira ngo kugutabare mwene data. Wikwifata ku itama, wikwiheba, wibunza imitima, wipanika, wiratasinziriye, wibaza ibyejo. Uwiteka vuga ngo ntutinye, ndagutabara kandi akoresha ukuboko kw'iburyo, ntukihebe kuko ndi Uwiteka Imana yawe. Amen, amen. Turagusenga Imana. Amen, gusenga. Turi mu masengesho n'ubundi nk'uko babivuze. Ku isi hose abantu bari gusenga, abantu bari gutabaza, kandi gusenga ni ukuvugana n'Imana. Buriya iyo dusenga, Imana iratuvugisha. Tuba turi kubwira Imana ibyifuzo byacu, ibyo dushaka, ariko Imana irasubiza. Kandi Imana isubiriza mu ijambo ryayo. Ubwo rero muri ibihe turimo gusenga, mu by'ukuri, impamvu mukozi Imana avuze n'iri jambo, hari icyo Imana yatubwiye. Ni muri Yesaya nyine hano ku gice cya 40 umurongo wa mbere. Imana yavuze ngo, nimuhumurize abantu banjye, nimubahumurize. Ni ku Imana ivuga. Amen. Niyo mpamvu y'iri jambo. Imana yatubwiye ngo duhumurize abantu. Tubabwire ibyururutse imitima. Abantu bareke gutinya. Abantu bareke kugira ubwoba. Abantu bareke kohererezanya mesaje z'urucantege. Bareke kohererezanya mesaje z'ibintu biteye ubwoba. Abantu bareke kohereza ibintu by'ibihuha byo guca abantu intege no kubereka ko bagiye gushira. Oya, turarinzwe nk'uko babivuze. Ntabwo tugomba gutinya bene data. Ni ijambo dufite kubabwira, ni ijambo ribahumuriza, ni ijambo riduhumuriza twese. Imana ngo nimuhumurize abantu banjye, mubabwire ibyururutse imitima. Bene data, imitima yacu ntihuke, dugume dusenge, dugume dushaka Imana, abantu bakomeze bihane, abantu bakomeze begere Imana, abatarakira Yesu bamwakire, tujye mu mwanya umwe, wo kwegera Imana no kwemera imbaraga zayo no kwemera ubushobozi bwayo, kuba ubundi Imana yiteguye kudutabara. Mureke dusenge Imana. Mwami Imana yacu, urakoze cyane, urakoze kubwira ijambo ryiza utubwiye. Ni ijambo dukunze, kuko ni ijambo riduhumurije, ni ijambo ryururutse imitima. Kubera ko muri iyi minsi abantu bafite ubwoba, Satani arashaka guteza abantu ubwoba, ariko mu izina rya Yesu turahagarika abo badayimoni b'ubwoba. Abo badayimoni bari guteza ubwoba mu izina rya Yesu turabahagarika. Turahagarika ibihuha biteye ubwoba mu izina rya Yesu. Kubera ko dufite Imana, dufite umurengezi, dufite umutabazi. Niyo mpamvu tugomba gutinya nk'uko ijambo ry'Imana rivuze. Urakoze Mana, urakoze kuhumurisha abantu bawe. Ndinginze cyane kugira ngo isi yose abantu bareke gutinya, ahubwo abantu bagushake, abantu basabane nawe, abantu bagire ubumwe nawe Mana, kugira ngo bahumurizwe. Urakoze rero kubw'ijambo ryiza utubwiye. Urakoze kutureba muri ibi bihe Mwami, isi yose yugarijwe. Urakoze ko byose ubireba. Ntabwo byagutunguye. Erega abantu tujya dutungurwa, tugatungurwa n'ibibazo, tugatungurwa n'ingorane, tugatungurwa n'ibyorezo, ariko uri Imana idatungurwa. Ibi byose uba wabibonye, ibi byose ubizi Mwami. Niyo mpamvu tugomba gutinya, kubera kutubereye maso. Urakoze Imana yacu, urakoze kuhumurisha abantu bawe, urakoze kutabaye isi, urakoze kugiye kwigaragaza, imbaraga zawe zikagaragara, n'abatakwemera bakakubona, bakabona kuri Imana yumva, kandi kuri Imana ishobora byose. Ngaho ukomeze kurengera abawe rero, ukomeze gutabara isi, ukomeze kwigaragaza nk'Imana ikomeye. Icyubahiro cyose kibi cyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe imigisha bene data. Amina. Amena.